kuba perezida w'igihugu, kuba umuvugizi wa leta, bavuga bati tugiye kurwana intambara yeruye, babonye ducecetse bagira ngo ntabwo dufite ubushobozi bwo kurwana intambara. Ubone se babuzwe n'iki? Umuntu agufata umujyi agafata undi utegereje kuzarwana intambara yeruye. Ubu bushobozi se waba ubuhishe hehe? Ariko harimo haraza imbaraga ziraza Kigali ngo habe amasezerano n'abahuza barimo barahuza Perezida Kagame na Tshisekedi. Ikintu gitangaje kuruta ibindi byose nuko ingabo z'u Rwanda nacyo zakoze. Katubaye ikaze nshuti bakunze ibikiganiro cyacu ku Karubanda by'umwihariko abakunzi b'ikinyamakuru Mama urwa Gasabo. Uyu munsi nje rero ntazanye umuzungu zaye mu mujya ashobora kuba yabonye isoko. Tugiye kuganira nanone wenda mu ncamake hari byinshi birimo kuvugwa ariko reka tubanze twakire umutumirwa wacu n'umunyamakuru mugenzi wacu ariko si mugenzi wanjye ni siniya kuri njyewe. Reka tuguhe ikaze mu kiganiro Gonza. Gonza Muganwa ni umunyamakuru umaze igihe muri uyu mwuga ariko by'umwihariko ukurikirana amakuru mpuzamahanga by'umwihariko muri aka karere. Tugiye gushoza intambara nge na Gonza rero muri ikiganiro yibaza muri Congo. Dukoze iki kiganiro mu gihe hashize amasaha atageze kuri abiri Leta y'u Rwanda yongeye gusohora itangazo binyuze ku muvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Madamu Yolanda Makoro avuga ko hari indege y'intambara yaciye ku kibuga cy'indege cya Rubavu ariko ntihahagara ariko ikongera igasubira hakurya muri Congo. Ibi kandi bibaye mu gihe jo ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye no ku binyamakuru bitandukanye byo hakurya muri Congo hagaragaraga amashusho y'indege z'intambara zajyaga ku kibuga cya Goma binavugwa ko iza abasivili zitemerewe kuhagera kubera ko harimo kuza izo ndege z'intambara. Ibyo byose rero n'ibindi tugiye kubisubiramo. Hari amasezerano ari hagati y'igihugu cy'u Rwanda na Congo, hari intambara ya Muventuru w'abantu bibaza batirarangirite. Gonza agiye kudufasha muri ikiganiro ibyo byose kugira ngo tubihurize hamwe. Wenda Gonza reka duhere kuri iki cy'indege yaje igakoza amapine ku butaka bw'ikibuga cy'ikindi gihugu, indege y'intambara igasubirayo. Biriya bintu ubibonye ukibona n'itangazo wabitekerejeho iki? Ikintu gitangaje kuruta ibindi byose nuko ingabo z'u Rwanda nacyo zakoze. Yegereza mikoro kugira ngo ni kuvuga hari icyo bivuze uko ubutegetsi bw'u Rwanda burimo kwifata muri iki kibazo. Ariko ubusanzwe indege nk'iriya igihije irasubizwa yaje itarasa ariko kugera ku buteka bw'u Rwanda ari indege ya gisirikare hari ubwabyo ari cyo babivuze. So kuba nta wayishubije kandi birazwi turabizi yuko ingabo z'u Rwanda zifite ubushobozi bwo kurasa indege bene kuriya ariko kuba ntacyo bakoze ubwo ari cyo njya ngo gahunda leta ifite nuko itakomeza ibibazo. Ntabwo yaba wenda iriya ndege ku kibuga cy'indege Goma, ku kibuga cy'indege cya Rubavu ni ahantu hato hegeranye kandi iriya ni indege y'intambara ikoresha umuvuduko ku buryo kuyibona koko bayibonye no muri sisiteme bayibona no mu kirere ariko bikaba n'uwari ufite icyayirasa atari yiteguye. Ibyo ntibyaba birimo sinyaga yuko batiteguye ubundi ubushobozi iyo sisiteme ze air defense system zikoreshwa zifite zirateguzwe ziba ziteguye uburyo zayirebera kure ni hafi bishoboka yuko n'umupilota ashobora kuba yibeshe n'ikibuga akagwa hatariho ariko abagomba kwigenzereza umuntu utwara indege ya gisirikare kandi ahantu harimo kubera intambara cyangwa harimo ibibazo ngira ngo nuko amabwiriza nabo yari ahari sinyinga yuko ubushobozi budahari. Ndibuka igihe Uganda n'u Rwanda bari bafitanye ibibazo mu myaka itari ya kure kubera ko Uganda ifite indege ziruta izi ngizi, izi ni Sukhoi 24. Uganda ifite Sukhoi 29 njyango na Sukhoi 30 ni nshasha ziranahenze cyane. Izi ndege za Sukhoi 24 bazikoze kera cyane ubundi baravuga ko zimaze imyaka hafi 36. Yego. So kuva Uganda yagura ziriya u Rwanda rwahise rugura imbunda zirasa kubera ko ntawajya mu karere abantu bakagusiga ushobora kuba utafite amafaranga yo kugura kubera ko bitwara nka miliyari y'amadolari kugura sisitemu yose indege nka 12
ariko dubu bitavuga ariko byaragaragaye yuko urwanda rwaguye ya defense systems yango kuva mu Bushinwa no mu Rusiya ushobora kora sindege za sukuyimo kuya 29 kandi zo ziri huta kuruta izingizi ariko njye ngo kuba zitasubijwe no kugira ngo bagukomeze ikibazo zikigabanye kubera ko babunaga indege yahitaga ariko ntabwo yarasaga nta gikorwa kidasanzwe yakoraga ushobora no kuza gusanga ko ngiri uvuge ko pilote yibeshye ikibuga kuko biroroshye kwibeshya kiriya kibuga mu itangazo rya leta y'u Rwanda baranavuga ko leta ya Kongo yabiyemeye ko habaye uhashobora kuba yemeye ko neza yemeye ko indege nyine yahageze ariko nabo basobanura niba yabisaba imbabazi yabiyemeye mu buhe buryo ariko ikindi umuntu agomba kureba ni politiki ya Kongo kuniteye zia ndege sinyeka yuko zifite akamaro nyirizina mu nambara yo kurwanya M23 bitewe n'imiterere ukuntu irwana kandi abantu bavugaga ngo ahubwe mu venturu irashize ubwo zira ndege jije aya rero twirwe tuvuga ngo harahiye na ubundi zirwanwa abantu barwana inambara y'abasirikare benshi bafite za brande conventional war ariko nka hano umuntu urwana gorilla cyangwa bagendera mu misozi bakagenda ari umusurura abantu benshi ne impact abari nyiya cyane kandi umenye yuko indege akenshi zirwana zishyigikiye abarwana ku butaka yabona ku butaka barimo kwiruka indege zibafasha bashobora kuba bavuga bati tugiye gusubira inyuma FRDC noneho turwane ku butaka nibajye batuzahazi turasiremo mu ntambara zirimo kuba muri ubu ngubu ku isi bigaragara yuko imiterere drone zifite impact kuruta indege za gisirikare urebye muri Ethiopia mu ntambara yo muri Tigray no muri Ukraine indege zirasa ku butaka akamaro kaje kagabanuka cyane kandi cyane yuko n'ingabo nyinshi zirwanda ku butaka bafite izo air defense systems zo mizire zirasindege yego ariko ama drone kubera ko n'ubundi drone nyinshi zimwe zinambara abari kamikazi bayohereza nayo ikagenda nk'igisasu nabo kine kwigaruka ari zigaruka ariko n'izi igenda itari bugaruka igaturika igaturika so nuko irasa ntacyo bivuze cyane kandi ushobora kohereza n'utwinshi cyane nuko uzana n'utuntu mwijana cyarimo aha reka wenda duse nk'aho dusubira inyuma hari imvugo z'abavugizi ba za guverinoma zombi zumvikanye muri iyi minsi bitandukanye no mu minsi yashize havugaga uruhande rumwe rwa Kongo ukumva u Rwanda ruracecetse uyu munsi rero mukuru Arinda yagaragaye mu biganiro Madamu Yolanda yagaragaye asohora amatangazo ya leta y'u Rwanda ivuga nayo ifite ibyisobanura cyangwa imenyesha nk'uko Kongo yakomeje nayo kugira uruhande ibyivuga ishinze u Rwanda ibi bivuze iki kuba noneho bagezaho bose batangiye kuvuga ebyize nyine bitangiye guteye kugira indi nera kuruta uko byari bimeze ariko bizabanuzwe bazanavuga cyane kubera ko ndakeka yuko intambara y'umuri Kongo itazarangira vuba kandi intambara nabwo irwanwa n'amashaso gusa ubu ngubu birwanwa no mu itangazamakuru no ku mbuga nkoranyambaga kandi cyane cyane yuko igihe umuntu akomeza kuvuga udasubiza bigira igihe ibyo kuvuga abantu babyemeye bakagira ngo ni ukuri bishoboka ari ukuri cyangwa atari ukuri ariko nawe utavuze ukuri kwawe nyine ibyuvuga cyane bishobora kwemera kurutaho ariko umenye yuko ni strategy ya leta ya Kongo kuva na kera igihe igize ikibazo cy'intambara cyane cyane ya M23 imbere yari CNDP ya Rurangonda ibibazo yabishaka ku Rwanda kugira ngo u Rwanda rubafashe gukemura icyo kibazo ndakeka yuko ubu ngubu iyo strategy itarimo gukora icyo ndimo nibaza ariko n'ubundi icyo kibazo ese koko iyo habaga ku gihe cyankunda habaye ikibazo leta ya Kongo ikarega y'u Rwanda ikayirega kubafasha n'ibindi nk'uko n'ubibarega u Rwanda hari icyo rwafashije Kongo mu gihe bashyirwagaho ibyo birego kubera ko icyo gihe nije amahanga yabyemeraga nije habaga n'ibimenyeso by'uko u Rwanda rubafasha nije ibyo bemera n'ibyo bitemera ariko cyane cyane igihe habaye ibihano cyane cyane nk'ibihugu nk'Ubuholandi za Amerika n'iki gukumira amafaranga ku Rwanda byagize ingaruka muribuka yuko habayeho na no gufata ngunda ba message abasirikare banaganda na makenga bajya mu gisirikare cya leta ajya operation umoja wetu ya mbere n'iyakabiri rwanda rufatanyije na FARDC kurwanya FDLR n'ibindi ariko nyirizina ibyo barwaniraga cyane cyane byari mu masezerano nyine ayo biyitirira
2023 yikwa gatatu 2029 ibyarimo biteganyijwe ibyo bagomba gukora byarebagana cyane impamvu CNDP yarwanaga icyo gihe nabo bigeze bishura mu bikorwa ana impamvu M2023 yavuze akaba ari ikibazo kitareba Kongo gusanjya ngo ni ikibazo kireba n'amahanga akenshi basakuza cyane igihe amasaso arimo kuvuga yaceceka bose buri umuntu akigira mu bye bakibagira ko intambara yari yarabaye hari impamvu runaka zayiteye so nibikemuke bya byiza yuko ubu ngubu ibihugu birimo yaba Nairobi process cyangwa Perezida Kenyatta ibyo arimo kuyobora bakwita cyane cyane ku bibazo biteza intambara kuruta gucecekesha amasasu ibibazo nibikemuke tuzi ko mu myaka yavuba abantu bazongera bakarwana 2013 M23 yafashe Goma icyo gihe urwana narwo rushyirwaho ikindi gitutu kinini yaba leta ya Kongo nyirango n'imiryango mpuzamahanga bavuga bati nimwe mubafasha n'ubundi kugira ngo M23 isohoke Ntaganda yaciye Kigali ahungira muri ambasade ajya no gufungwa ajya irahe ariko ndimo ndibaza niba n'icyo gihe bwa mbere barabikoze kuri nkunda gafatwa kazi Kigali bwa kabiri Ntaganda bikagenda bityo nanone bagasubira inyuma bakavi Goma bari bavuye Goma mbere kubera ko hari igitutu cyane kuri Perezida Obama ni wazanaga icyo gitutu agishyira kuri Museveni na Perezida Kagame hari n'uko hari ikibazo cy'u Rwanda rutumvikanaga na Perezida Jakaya Kikwete wa Tanzania yego na Jacob Zuma South Africa yari ifite n'inyungu z'ubukungu Tanzania Kikwete we yari afite ikibazo cya ideology nabo yumvikanaga na leta y'u Rwanda so bashize igitutu gikomeye cyane kuva Goma nuko bize ibibazo byayo bizigwa ariko na president ari ndu yibijeje ni Museveni na Kagame babijeje Museveni na Kagame bijeje mu 2013 ati muvi Goma aho mwafashe musubira inyuma ibibazo byanyu ariko nabo inyuma yaho bagize yacisemo ibice bibiri M23 yacisemo ibice bibiri niyo igice cya Ntaganda na Runiga ni igice cya Makenga na Betra Bisimwa ndibuka nari Kibumba Makenga arimo kwarasa ibisasu Kibumba nyine nuza Ntaganda noho yarari na Runiga Ntaganda we nabo twamubonye ariko Runiga twaravuganye turamu interviewinga ahandi hose ariko bwakeye Makenga yahatase ahateye cyane turambuka turaza umunsi wo kurikina Ntaganda araza kubera ko uruhande rwe ubwa Makenga rwatsinze uruhande rwa bo bwabo bageze mu nzira nabo bageze aho bavuye Goma Bavuye Goma ego niki cyatumye batumvikana nyuma yo kuvi Goma na bari bafite bibazo bimwe bya strategy hari ko nokumva ko Ntaganda yari afite ibihano yarashakishwaga so abantu bumvaga ko bagomba kumukuramo kugira ngo M23 yose nigire izina ribi kubera Ntaganda kubera Ntaganda ariko kubera ko yari nawe yari afite abasirikare bamuyobose bayowe na Colonel Gahizi Innocent Gahizi bagumije ku ruhande rwe hari undi mu leta na Colonel nibwo zina yari Chief Escort we na Runiga we wari usanzwe ari na chairman w'icyama cyabo baguma ku ruhande rwa Ntaganda ariko hari amakuru twari dufite icyo gihe ko hari n'ibihugu u Rwanda na Uganda nabo babyinjiyemo bashakisha yuko kwigizayo Ntaganda Bosco nawe yahunze ajya muri ambasade hano mu Rwanda ya Amerika ya atinya yuko ari abantu bamushakisha kumwica kuri ibyo bihugu byombi avuga ati nabyo birambaje urashobora kwata n'ibihugu byombi ariko kurumva niba naho yarari Makenga yaraharasha arahafata n'abasirikare bahungira mu Rwanda nyango bajyana no mu nkambi iriya za Kirehe cyangwa Ngoma ariko nyuma yaho na Makenga nawe yara withdrawing zijya Tanzania bazaga na South Africa nawe yarahunze arahunga nawe ajya
Ajibugandi. Ari niwe bataje mu Rwanda. Yajibugandi. Kubera ko no yumvaga afite umutekano. Aho uyu munsi rero intambara irimiraba nanone se uburyo nkuko bivuga uti Kagame, Perezida Kagame na Perezida Museveni bashobora kubabwira M23 icyo gihisubirayo iva mu mugi kuko bashyizweho igitutu uyu munsi Kongo nanone yabirimo gushyira igitutu ku Rwanda yirega ko ari bafasha niki kugira ngo bongere basabe mu Venturu isubireyo aha noneho birimo yego iyo strategie ndakeka ko ihari kuki bumva ko leta y'u Rwanda kubwire mu Venturu wa gusubira inyuma bishoboka kandi leta y'u Rwanda idakorana nabo ni ikibazo cyiza birashoboka mu buryo bubiri uburyo bwa mbere M23 nabo yarwana ifite undi mwanzi inyuma ye yabo so itumviye Uganda n'u Rwanda n'urugero bashobora kwitera bayiturutse inyuma ariko icya kabiri kinagaragara ubu ngubu ni na Perezida Museveni yarabivuze abibwira Minisitiri Muvunyi Gisaka Minisitiri w'ibikorwa remezo muri Congo yagiye kumureba kuko yagiye yo ajyana n'abajenerali b'abatusi muri Congo kumugaragariza yuko muri Congo muri leta harimo abarwandafone harimo abarwandafone Muvunyi Gisaro ariko ni njyaga aturuka muri cyubu ya majefu aranakomeye ariko no kuva na kera na se yarakomeye mu gihe cya Mobutu Museveni arabwira ati atubu ngo bari ko nabo tuzasaba M23 gusubira inyuma oya ati abanyakenya baze niba yirase nibarase baji hagati baje hagati kubera ko gusubira inyuma bizemezwa mu mishyirano so urumva niba ari opposition ba ban n'abakuru b'igu ba East Africa bafashe i Nairobi secondary yize nubwo yirengagiza ariko nawe uzamufasha kurwanya imizenzo yo gusubira inyuma ubu ngubu kubera ko barabizi na Museveni abafite ideni nabo bizi kumugaragara ko abasekere M23 ari ibintu byinshi cyane bamufashijemo igihe bari Uganda bari igihe bavaga Kongo bajya Uganda nyuma ya 2013 hari ibintu bagiye bafasha mu Museveni ibyo ni nk'ibiki ni ibintu bitandukanye ari nabagiye kurwana Sudan mu ntambara yari yaguma Machar na Salva Kiir ari kandi n'ibindi so nyuma yaho ariko byarangiye amo basubira Kongo abandi bajya mu buzima amakenga ajya iriya za canzu misoza gumayo kuva ubu ngubu batangiye kurwana nyuma yaho Sekedi yanze gushyira mu bikorwa amasezerano yari yagiranye nabo hari amasezerano akomeza kuvugwa Sekedi bisa nkaho yagiranye na Eve na amasezerano y'ubwoko bubiri hari amasezerano u Rwanda rwagezemo uruhare rukanasinyaho abagariye intelligence y'u Rwanda NSS y'u Rwanda iyo yari baga M23 iri mu Rwanda abari mu Rwanda barabari barabumbiye bayowe na Runiga na Gahizi ariyo bumvikanye amasezerano arasinywa kopi ziraro ishaka na yigwa hari nandi yatandukanye aya Runiga yasinye yo yarebaga muri rusange ibazo bafite n'ukuntu babikemura cyane cyane ikibazo cy'impunzi n'uruhande rwa makenga babirabareba kubera ko nabyo byarwanira birimo ariko ayandi yo yasinyweho yari yayibanga yo yarebaga icyo M23 yafasha Sekedi mu rwego rwa politiki hari umuntu kumushyigikira mu guhangana na Kabila cyangwa abandi bose bazagira ikibazo nabo hari umuntu ingingo yavugaga yuko bazafata abasirikare runaka niba bataye ebyiri baba special bave hano mu burasirazuba bajye mu burengerazuba hafi na Kinshasha ari nka commando force habaye ikibazo Sekedi agize ikibazo kubera ko urabizi ko igisirikare FARDC ntabwo ari iki ni icya Kabila nawe ubu ngubu arimo kuzamura be bene wabo banyakasayi ariko originally ni igisirikare yasanzeho so hari ibyo atizera nagira ikibazo umwaka utaha mu matora yayiba yagenda neza ariko nagira ikibazo izo ngabo za M23 zagomba kumufasha ubwo ni muri iyi manda irangira niyo masezerano yari afitanye nabo yego
amaze kugera ku butegetsi rero oya iye yakoze ari president na yavuba aya ayo namasezerano kisekedi yagiranye na Mventura kugira ngo izamugoboke matora ejo bundi yego none se ubu ntabwo Mventura wihanganye na kisekedi nyine nico ndimo kukubwira kisekedi nawe yashize mu bikorwa habaye abantu bayasabota cyane cyane muri ofisiye babandi bene wabo cyane cyane abafite ideology yo kwanga abatutsi n'abana ba Rwanda phone abantu bayasabotaginze n'abantu bari royo kuri kabira barabimenye hari abarashunze gushyira amafaranga yo gutangira iyo process nabandi kuri tere batangira kugaba ibitero kuri kure mu 23 23 nayirwanaho imanuka mu misozi urumva so yirwanyeho imanuse mu misozi abakamanda kuri field bashyiramo iki bashyiramo federeri FDS kandi je FDS ijemo urabizi nabandi babijyamo kuyambura intwaro so nuko process yagiye na wari ukuvuga yuko hari umuntu wavuze ngo mutangiye mu Rwanda nibazo bya politiki akenshi niko nakuvuga nawoshye muri kibazo kuri tele habarwanira utarebye na politiki ku ntebe n'ubundi kisekedi ubwo yasuraga guma kugira ngo yaje no mu Rwanda na Perezida Kagame baganira n'iki yarabaye ikirunga cyaruse yavugaga ko amasasu intambara idashobora kurangiza ikibazo cy'akare ya karere uyu munsi rero iyi ntambara irimo kuba gonza mu ishusho yawe nk'umunyamakuru wageze kuri iyi field yabaye yewe y'intambara mu bihe binyuranye n'ubugikurikirana iyi ntambara urayibona ute ntambara irasaba ubushozo bw'abayobozi mu karere kandi gukomeza bagakwicana ibintu nibasakuze bagahamagaza inama kubera ko amasasu yavuze barebe iki kibazo ko nyirizina kubera ko inamba yo nabo wavuga ngo yarangira gutyo utitaye ku bibazo by'abantu ariko irahungabanya ibintu byinshi kubera ko Kongo ni isoko rikomeye ku Rwanda kuri Uganda n'ibindi bihugu byo mu karere na Kenya urumva n'ubu ngubu irarimo irinjiramo bikomeye cyane so ijya komeje intambara hari ababihomberamo hari abanyarwanda benshi barimo guhomba ubucuruzi Rwanda yakuba barayihagarise n'igihombo hari abafite imiryango n'ibindi urujya n'uruza rw'abantu urusa n'udutameze neza ubu ngubu so bashaka igisubizo gihoraho kugira ngo abantu batangiye bakore Kongo ijye muri South Africa nk'uko byagakwiye abantu bajyeyo bajye gucuruza bajye kuragira babishaka n'abacukura bagenda bafite amabanki za beka zigenda zifungura ibyo uri muvuga bishobora kwifuzwa na benshi ariko iyi ntambara ya Mventura ifite ibice bitoya uyu munsi igenda uko iminsi ihita igenda yiyongezaho twari tumaze kumenyera mu mezi nk'atatu tumenyereye bunagana ifite kuba ifite rucuro ikigo cya gisirikare nka Rumangabo ifite ibitaro binini muri iyi minsi navuga ngo nibura hari ibyo yakiriye ifite ugeranyije n'iminsi yashize ese biracyemuka bite irasubira inyuma iraguma hari yayongere bizambi guma nicyo gice igihe kizagere kuko icyo nibaza none aha harabiki kugira ngo iyi ntambara ise nkaho ihagaze cyangwa irakomeza urabaza icyo nifuza cyangwa icyo ntekereza kiza icyo utekereza icyo wifuza kize nyuma icyo ntekereza nuko bazajya mu mishyirano mbiyanze bikunze bazajya mu mishyirano kubera ko sinyeka yuko ingabo FARDC zagira ubushobozi bwo gusubiza M23 inyuma mu gihe cya vuba kandi amaherezo ni imishyirano banumvikane n'imiyoborere y'ako gace kubera ko kugira ngo ikibazo cy'impunzi abavuga ikinyarwanda bari muri aka karere kujya ngo batahe hari hagomba kuba nibura hagenzurwa na bene wabo kubera ko niba bafite n'ubushobozi bwo gucunga umutekano iki kintu nuvuga ngo bafite ubushobozi nibo bagomba kuba bahari biravuga ko Mventura iri gufatiriya ntari kayigumana nk'iyi ikayiyobora nubwo yabishimikiye kuri leta byakorwa bite ibyo babyumvikana mu mishyirano bashobora kuba no kwigira n'ukuntu bagira nka region yihariye ya gisirikare aribo bafite igisirikare aho ngaho cyagenzura
kurako namo masezerano navugaga haraho nabyo byari biri ko kwigisirikare cy'M23 cyo kizagenzura kare ya gace oya gifatanyije na FARDC abajya muri FARDC ariko abamwe bazaguma aho ngo kugira ngo bafashe mu kugenzura akari ya gace deni abanyapolitike bo bagomba kujya muri politiki nyine bisanzwe bakajya gufasha Kisekedi muri mu nyine politiki isanzwe bakabona imyanya cyangwa bakamubona ibindi by'amaji n'iki no kumushakira kubera ko abantu bose bari muri M23 ntabwo ari Rwandafone ari abandi baturuka ahandi bona bari muri politiki so nabo bagomba kubonerwa uburyo aha uravuga ngo baraza kugirana amasezerano Congo irita M23 umutwe w'iterabwoba ibyo birasanzwe nyine na America yumvikanye n'abatarabani basigira igihugu irigendera none se yaje kumvikana bacumbikiye Al-Qaeda ariko mu mvugo ngira ngo ejo niba atari ejo cyangwa ejo bundi umuvugizi wa leta ya Congo akaba na minisitiri w'itumanaho Patrick Muyaya none heravuze ati kugira ngo twumvikane tujye icyo tuvugana na M23 nuko iba yabanje gusubira inyuma igasubiza ibice byari bihari iki gikorwa M23 yagikora baba bagikoze baba ari abaswa kubera ko ushingiye ku mateka yabo bagiye basubira inyuma bizezo yuko nyuma yaho hari bumvikane nubi basinya n'amasezerano atandukanye nashobora bikorwa so wowe nabo wafata iturufu yawe ikomeye ari ubutaka wafashe ukabutanga mbere yuko ibyo wifuza bitaraganirwaho n'abanyapolitike bakinshasha bamuyaya n'abakisekeri n'abandi nabo bagenda uko opinion public iteye muri Congo kandi no gushimisha abakongomani nujya kuri Twitter urabona n'iyi ndege yabo yaje Rubavu harimo baraserebura ngo ubu ngubu Kagame turamwemeje turamwerese tugiye I Kigali urumva so ugasanga n'abanyapolitiki bagiye muri uwo mukino ahubwo ngo bakemure ibibazo nyirizina ariko umenye yuko Congo ari igihugu kinini cyane umuntu uri kinshashe ibirometero birenga igihumbi uvuye Goma ntabwo bimureba yakomeza sakuza avuga ngo turwane kubera ko ubuzima bwe nabo buri mu kaga ari kure cyane n'undi mugabane kumva abafata ibyemezo kuba bumva ko ubuzima bwabo butari mu kaga ariko batuye barashaka amajwi cyangwa nibabona amajwi adahari bashaka impamvu yo kwigiza y'amatora aha rero nuvuga ngo niba bashobora kwanga kumvikana na M23 niyo mpamvu abashinzwe guhuza president Lourenco president Ndayishimiye na uriya na Shinyata na Shinyata bagomba gushira igitutu atari kubarwana mu ishamba ariko no kuri leta ya Congo kugira ngo nayo yubahirize iyo process ya Rwanda n'iya Nairobi kuba perezida w'igihugu kuba umuvugizi wa leta bavuga bati tugiye kurwana intambara yeruye babonye ducecetse bagira ngo ntabwo dufite ubushobozi bwo kurwana intambara ubone se babuzwe n'iki umuntu agufata umujyi agafata undi utegereje kuzarwana intambara yeruye ubu bushobozi waba ubuhishe hehe urabona ugasanga igisirikare cyako kidafite ubushobozi bwo gutsinda M23 bakubazanya ingabo ziri mu bindi bice hari amahoro ntabwo bayiviraho indi imwe ku buryo bayisubiza inyuma nose bategereje iki wenda nuko biri kure yaho ubutegetsi bwawe uri abaseke baje kera n'abarinda Kisekedi baje kera nabo ndagane tarafatwa bari bahari babandi bamara ingofero zisani zino zenda gutukura zitukura isi bavuye iriya zakinshasha n'ahandi kera baraza ariko nabo bariruka nabo bararwana erega igisirikare cya mbere gishingira ku buyobozi mufite abakomanda beza mufite umurongo mwiza doctrine mwatojwe ni nziza no ku rugamba murakubwira se umushahara wanjye barawibye nawe ibyo ndwanira simbizi rufaya rwavuga kiruka na system barwanisha ziratandukanye niyo wibuka neza ukuntu bafashe bonagana bayiturusi ruguru baracengeye baca ruguru niyo mpamvu abasirikare ba Congo bahungiye Uganda barebaga gutya undi abatubwiriye so hari n'amatakitike nyinshi cyane ariko na disipurine y'igisirikare uyu munsi niba ingabo za Congo zimwe ziri Goma M23 ikaba abahazi bushize hari umugabo twaganiraga hano Maitre Gatabazi yatubwiraga ko bari nko mu birometero 15-18 bareba mu mujyi wa Goma Kibumbane ntabwo ari kure cyane na mbere yaho
iyi strategy bakoresheje bafata Bunagana urimo uratekereza ko bashobora gufata Goma bakabohereza i Rwanda Goma ni umujyi munini kuruta Bunagana cyane harimo na munusuko nyinshi bisaba n'abasirikare benshi kandi binasaba n'ubushobozi bwo kuhayobora cyaje mu 2012 barafite n'abapolisi benshi bari muri M23 sinzi niba bari bageza bashobora guhafata ariko sinzi niba bari bageza capacity yo kugira ngo bagenzure umuji urimo abantu barenga miliyoni n'ahandi hose kubera ko urumfashe Goma ugomba gukomeza n'indi miji iri hafi kugira ngo wategeke neza iyo sistemu ni umuntu gusesengura akamenya bafite abasirikare bangana iki capacity irangana iki bafite abakada bangana iki bafite polisi ingana iki kugira ngo nibegere umuji kubera ko akenshi urufata n'igihugu cyacu indege kandi kirona MONUSCO n'iki MONUSCO igice irimo iyo M23 uje bararasana cyangwa iva mu nzira irababisa nyine akenshi irababisa hari igihe bagerageza kubarasaho bakoresheje indege ariko akenshi M23 nawe basubiza cyane kubera nyine n'abanyamahanga bo witeze ibibazo bya diplomasi aha rero ndagaruka kuri cya kibazo kiginse nkari cyo nsorezaho sinzi niba nakibajije neza kare nibazaga Kongo irarwana na M23 wa FRDC irwana na M23 ariko amasezerano akaba hagati ya leta y'u Rwanda na Kongo abadukurikiye muri kiganiro bumva iki muri iki kintu ntabwo barimo kumvikana na Uganda ntibumvikana n'u Burundi baturanye ntibarimo no kumvikana na M23 wayo barayita umutwe w'iterabwoba cyangwa ko afata imanze musubira inyuma ariko harimo haraza imbaraga ziraza i Kigali ngo habe amasezerano n'abahuza barimo barahuza Perezida Kagame na Kisekedi kandi byitwa ko harwana M23 na FARDC ese kuba leta y'u Rwanda yemera kujya muri iyi mishyikirano kandi ikibazo gishingiye kuri M23 ubwe nabo navugira leta y'u Rwanda ariko nge nasesengura icambere wareba amasezerano ibirimo bikubiyemo cyane cyane roadmap ya Rwanda basinyiye Angola harimo n'ibibazo hagati isobanuranye n'ibibazo biri hagati y'u Rwanda na Kongo akenshi ikibazo cy'u Rwanda ruzamura cyane ni FDLR so igaragaza nuko hagomba kuba uburyo cy'ambere FARDC n'abagomba gukorana na FDLR hagomba kuba uburyo bwo kwambara FDLR intwaro Then ibya M23 ivuga yuko M23 igomba kujya Nairobi. Nubwo muyaya na Tshisekedi bavayo bakavuga ngo nabo tuzavuga banze basubira inyuma ariko bamaze gusinya roadmap ya Rwanda bemera yuko M23 igomba kujya i Nairobi mu biganiro. Urumva? So ariko kubera ko bahora nyine ubwayo ikibazo cyafashe indi ntera. Niba birukanye ambasada mu Rwanda yego bagafunga ikirere ku Rwanda ya kubikorozi urumva habajemo ibindi bibazo ariko bifitanye isano na hari njya ngo niyo mpamvu u Rwanda president Kagame ruja guhura na Tshisekedi urumva barahuriye na New York president wa France yabahuje ariko ngira ngo na muntu utabizi n'amahanga arabitekereza ko bashobora kugira influence kuri M23 kubera ko haraho inyungu zihurira inyungu z'u Rwanda na M23 zihurira kuki kuri FDLR gute igi FDLR ibonye intwaro ikajya kuri front kurwanya M23 na ububona yuko umwanzi wawe n'umwe wa leta y'u Rwanda arimo kugira ingufu narangiza iyo nambara utegereza ko azakurikizaho wowe azakurikizaho aho ngaho ubivuze ufite umuntu yavuga ngo leta y'u Rwanda nayo yaha imbaraga M23 ngo ibafashe kwambura intwaro uriya mwanzi wabo cyane niyo mpamvu imbunda yari bunaganira asa mu kintu gita kiriyo kubera FDLR bagomba kuyambura gonza aho hari mu ducabiranya twebwe abasivili oya ntabwo ndimo numva icyabaye M23 niba yarafashe bunagana bivuze yuko umwanzi wa ruhara arasa mu kinigi ahantu hari amadovize menshi y'u Rwanda abatorisi noho bajya kureba ingagi ada bashobora mari benshi wo wakwemera umuntu akafata imbunda agatangira kurasa ahantu nkaho ngaho so ariko kuba byemeye ubushigikiro y'umwambura
mu buryo butandukanye ushobora kumuha morale ukajya kuri radio gasakuza ati ndagushije cyangwa ukabikora mu bundi buryo ariko kuba event yafashe bunagana umutekano w'u Rwanda uragarutse mu kinigi yego aha tubwire ngo abantu bitega ikishusho tubwire abantu ko bari bwitega iki haje izo ndege z'intambara abantu n'abanyarwanda cyiza na muntu ufite ubwoba bafite icyizere igisirikare cyo baracyizera kandi bazi ko cyangwa turabizi nibigeraho ngombwa kugira ngo intambara ibe izarwanirwa ku butaka bwa Congo nabo zarabara ku butaka bw'u Rwanda kubera iki iyi ni doctrine y'u Rwanda na Perezida Kagame yarabivuze yabwiye inteko tufite ubutaka butoya so nabo twarwanira hano tuzatuzana intambara tuzamusanga ahari wese waje uzabanza umusubizeyo iyo umusubizeyo kampa kumwirukankaho kugira ngo mujye kurwanira iwabo niho bafite n'icyo cyubaga niho hari tere yo kurwanirayo ubwo se ntibabarega kuvogera igihugu cy'abandi aho cyangwa bavogera icyawe wavogera icy'abandi ariko kwikiza umwanzi hot pursuit biremewe mu mategeko mpuzamahanga noneho mu gihe abantu batararwana katwamamaze uhita n'ibikoresho ushaka igiciro cyo ndabisura gishima rwose oya barabanshimiye Petero Show abahaye muri aya ma Petero Shop rero numwe mu bafatanyabikorwa bacu muri ibi biganiro bitandukanye ndetse yaba ni Jabo Life Center baradufasha nkuko mukomeza kubikurikira rero kugira ngo ibiganiro bibagereho iyi ntambara rero ngira ngo navuga ngo abantu babihanga amaso kugeza ubu nta shusho ifite hari ubwumvikane bamwe bateye mu Ventura nkuko bivuga uti ntisubira inyuma abandi batishobora gufata ese uyu urebye mu Ventura ubona ifite igitekerezo cyo kuba yagenga leta yacishasha oya yaka karere ikacikamo kabiri nka Sudani ha byagora ariko birashoboka byagora kubera ko urabona nka Sudani y'amajyepfo kugira ngo ibeho byasabye ibintu bitandukanye ikintu cya mbere byasabye ko John Garanga badahari kubera ko yashaka kuba perezida wa Sudani yose so ava mu nzira cya kabiri Amerika cyane cyane bishingiye ku abarokore evangelicals basanze bafite ikibazo nuko Sudani yose yari ifite sharia nubwo utari komeye cyane ariko bari bafite sharia kubyemere bijyanye n'imyemerere y'idini ya Islam kwikoresha muri politiki so Amerika bari bashyigikiye ko Sudani y'amajyepfo kubera iri abakristo abemera Yesu ifitemo abakristo nabo benshi ko bagire igihugu cyabo ikindi ibigo byo mu karere byari bishyigikiye espire bitanabishe so yari maze n'igihe ifite n'urwego rwa diplomasi rukomeye so kamaramaka barayemeye banegusiye Nairobi bitaga CP comprehensive peace agreement ya 2005 babishyizemo amasezerano yuko igihe kizagera hakaba kamaramaka abaturage bagahitamo kuguma muri Sudan cyangwa bakora igihugu cyabo ubu M23 icya mbere igomba kumenya ishyigikiwe bingana gute mu ntara katuvuge Kivu n'abaturage ukuyeho muri teritori za ya Rwandophone mbese ruguru Kivu y'amajyaruguru ariko bice bya ruguru muri Rubero na Beni ya za Butembo abaturage babumva bate kora ko n'abandi baturage bari ari abaturage bameze na abayira babira kumena nk'abakonjo mu Uganda so nubundi bwoko bitandukanye umujyi wa Goma bimeze gute so kumenya bafite representation ingana gute ariko kumenya yuko n'ubwuregura wa politiki yewe no mu gisirikare hari n'abatakomoka muri Kivu akomoka hano cyangwa nabisimwa na akomoka njye mu Kivu y'amajyepfo sinzi neza ariko hari abanyapolitiki so naho byagorera n'amahanga ubundi na gihugu na kimwe cyari cyangwa kumugaragara ko gishyigikiye M23 uribuka n'igihe cya uyu guverineri Serufuri yego bakunda kuvuga ibintu bya decoupage ko Kivu y'amajyaruguru bayicamo ibice bibiri za territoire za ruguru bikaba province yayo then is Rwandophone ariyo Rushuru yego Nyiragongo umujyi wa Goma na Masisi
nabika bukwayo nabika bukwayo nubwo batemwe kubera ko bumva batandukanye so ibyo byose nibazo biri kuri tere bagomba kwibazaho iki nari mvuze sinyeka yuko ibyo byo mu karere bishyigikiye icyo gitekerezo bishyigikiye bicagora ariko kimaze igihe muri Kongo bivugwa ibyo bita bita gute balkanization yego eh abavuga ko na abanyapotri barivuga cyane so kintu kimaze imyaka bivugwa ngo balkanization ubundi komoka kuri Yugoslavia kuri yari meze baciyemo bagiye bayicamo ibice eh kubera ko icyo ako gace ba the Balkans so Yugoslavia gukika bibice yavuye mu bibugu ngo bitandu cyangwa birindwe birindwe eh urumva so niyo mavuga ngo Kongo ubundi se nayo izaba balkanized ni na kimwe mu bihugu binini dugifite biri mu bihugu binini ku isi nabyo bitaracikamo ariko bigenda byigabanye ni kinini nabo cyowe neza kugera kuri tere ariko impamvu sinyeka yuko cyakabaye balkanization nabo yakabaye ariko bakabaye kora federal state system ya federal iri mu Nigeria za state zifite n'ubushobozi bwo kurinda umutekano kuri urwo rw'ibanze ngo muri America states governor bafite national guard igihe polisi yananiwe bazana abasirikare ko bakomoka aho ngaho abenshi baba mu buzima busanzwe ariko barabahita barabamagara kubera ko ubona ko FARDC kugenzura igihugu cyose bise n'ibyananiranye ariko bagiye bakora state buri province ikaba state ifite BG ishobora kwita ku bibazo by'ibanze nao mayimayi bose kubera ko ubundi ibibazo byabo iyo mito ya mayimayi irenga ijana ibibazo bafite byinshi n'iby'umutekano iwabo cyangwa kuba bashyizwe n'abanyapolitiki bagamije kubona amajwi cyangwa kubona kontrol cyangwa kugera ku birombe n'ibindi byose n'ubundi bukungu so ubwo nibwo buryo bumva hari states zifite ubwo bushobozi kugira ngo zite ku myungu z'abanyapolitiki mu karere ngaho ahandi muri rusange nuko yaje muri staff community ibindi byakemurirwa hifashishijwe umuryango twese turimo. Bonza reka tugushimire dushime umwanya mwaduhaye kandi dushimire n'abadukurikiye umwanya wabahaye mwakoze n'ubutaha muzagaruke. Mwakoze cyane. Intambara ya Kongo yenda bundi ikomeje kandi urumwe mu bantu bafite amakuru kuri aka karere. Arakoze cyane Gonza Muganwa ni umunyamakuru nkuko natangiye mbibabwira ukurikirana cyane ibijyanye n'imiyoborere y'ibihugu bitandukanye by'umwihariko muri aka karere nkuko mwabyumvise n'umwe mu bigeze kugera kuri tere cyangwa haberaga iyi mirwano mu bihe bitandukanye mu Ventura irwana na FARDC uyu munsi twari twamwiyambaje ngo aduhe andi makuru nkuko twatangiye tubibabwira rero katurebe nyuma yuko Kongo yemeye ko indege yabo y'intambara yinjiye ku butaka bw'u Rwanda urwana narwo rugatanga itangazo rivuga ko bayibonye kandi na leta ya Kongo ikemera ko ibyo byabaye nubwo tutabonye bavuga ngo babisabye imbabazi cyangwa se pilote yibeshye wenda nyuma yahashobora kuza andi makuru avuga ibindi bitandukanye ne tuzakomeza kuyabagezaho ndabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza ndi Scovia Mutesi